Mu gitondo cyo kuri wa mbere hagana saa 8 mu mudugudu wa gafuka kagari ka Gikombe umurenge wa Rubavu uwe karere ka Rubavu ngo nibwo harashwe ibisambo maze kimwe muri byo ngo gihita cyasiga ubuzima nk'uko abaturage babigaruka ibisambo byarashwe turi gukeka ni bitatu ewana kimwe n'icyo nabonye cyapfuye abandi nago ndamenya makuru neza ko bapfuye tu ariko babarasiye mu wundi mudugudu aha ngaha rero ikintu kijyanye n'abuzukuru cyaratuzengereje twagize amahirwe kuba barashuye umwuzukuru nimugoroba natashye badutegera hano ahangaha bagiye kutwambura turabacika ariko mu cyumweru gishize n'ubundi bari baje baca inzu yanjye hariya barayituritsa aho ntuye barayituritsa ngira amahirwe ntibagira gute ntibajyana ibintu turabatesha bariruka baraza bageze hano ku muhanda mafite insina batema ibitoki bitanu barabitwara abuzukuru bari batuzengereje yaba twagiraga amahirwe buri munsi umuntu uteza abantu gucya akaraswa akava mu bandi tukabona umutekano usesuye ahubwo nabyo babibonye umva babyice kabisa babyice rwose koko turi gushima Imana bakomeze babirase babirangize niba nanjye ubwanjye umutima wanjye urimo kuba najya guhohotera mugenzi wanjye yaraye akoreye igiceri cye ngo ndamurangiza kugira nyimuhore nanjye Imana izabimpore cyangwa n'abagenzi banjye bazabinzize buriya kuba bakireshe rwose ngewe buriya mukanya gatandaje no kwigurira agacupa aba baturage bakomeza bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'ibisambo ngo bituma badashyira uturaso ku mubiri ngo kuko igihe cyose bibora bateye impungenge n'ibyabo ngo ndetse n'umutekano wabo ngo kuko bashobora kugirirwa nabi nabo mu gihe batashye nijoro abajura baratuzengereje na nubwo watera imbere hose umuntu arabajya guhiga ibiceri ibyo niba afite atanye inoti ya bitatu umwe ashake abandi bashake kwirya batayikoreye kandi bafite imbaraga ari abanyembaraga na muntu wafata gahunda kujya kwambura n'ambaraga afite bose baba bafite imbaraga ariko bakumva bashaka kurya batakoze ehehe baherutse kunega ngewe ubwanjye bantera amabuye nakijijwe na moto yari iturutse imbere ngiye kubona mbona baramanutse mu rutoki ubundi mbakira gutyo ubundi nge nari maze kwemera ko ngiye kuba ibintu ufite byose ibisambara igihe kugenda nijoro ukabona baraguteze bakugiriye nabi ubigize bya nabi baragukubise ukagenda uri intere ariko kuba bari kubirasa turugushima Imana pe turugushima Imana bajye barabirasa babikureho iyo ntabwo ari ingeso iyo ari umuntu w'umugabo ufite amaboko agomba gukora nawe kuko imirimo irahari ajya akora ku buryo ajya anezezwa n'amafaranga yo yakoreye kuvuga ngo ariba ibyo ngibyo rwose biveho ajya amenye yuko ko ari umuntu w'umugabo rwose uba ugomba gukora aba baturage bakomeza bavuga ko ngo mu murenge wa Rubavu harimo ibisambo byinshi ari nabo bahera bagaruka kuri tumwe mu duce bafata nk'indiri y'ibi bisambo umurenge wa Rubavu uracyafite ibisambo byinshi bimwe birari kanembwe ibindi birara mu gafuko hano ibindi birara mu gisigara mu mbuga ngari bo ni ukuvuga ngo abandi barara muri Kongo ku murongo wa telefoni BTN TV ganira na Harimana Breze umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Rubavu yaduhamirije ibyiraswa y'iki gisambu agira ati kuri kiriya nibyo niko byagenze ntabwo ikihutirwa cyangwa ikigendera rwo kuvuga ngo baraswe cyangwa bagire gute tugeze umugisha bakwihana bakabazima nacyo tubifuriza abantu cyangwa se niba yanafatiwe mu byaha kubahiriza amategeko n'amabwiriza akaba yafatwa agahanwa bijyanye n'uko amategeko ateganya leta ari kuvuga ngo usanga nuko babuze kuba abuzukuru b'Imana baba abuzukuru bashitani gute buriya ari Imana na shitani ufite imbaraga ninde ariko biraza biri kwigaragaza Imana iri gukora buriya Jacques tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu ni umurenge wa Rutare rwa Miko ndetse na Bukure ni imirenge itatu iherereye mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda bamwe mu rubyiruko rukomoka muri utu duce bavuga ko nta hantu ho kwidagadurira bafite ngo dore ko n'ibibuga bakiniragaho byaje kurengerwa n'itaka mu gihe imvura yagwaga kugeza ubu ngubu nta hantu ho kwidagadurira bagira ndetse kandi ngo no kuba bakwiga ibinyabiziga ngo bibagora nk'uko babitangaza ntabwo nyine tukihakenera
kwibuka ku itariki ya mbere y'ukwa kane uyu mugore twazaga kwidagadura ariko n'igihe nyine twapangaga n'amakipe imidugudu tukahahurira tugakina ntabwo tucyakina nko hafi hano nta kibuga gihari ariko twegereye ni santere aho bita bitsibo nta kibuga gihari kandi usanga ikibuga gikwiye usanga hari n'ikibazo cy'abantu bakenera nko kuba bakwiga nk'amamoto amamodoka nibyo nta kibuga tugira na baronazo mbese n'ahantu tugira ho kwidagadura nk'urubyiruko bakomeza bifuza ko nk'ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi ngo bwabafasha bukaba bwabaha ahantu bakwidagadurira mu gihe barangije imirimo yabo ya buri munsi nk'icyifuzo twaba dufite bibaye byiza tukabona nk'ikibuga niyo byaba hafi aha cyangwa se hafi isantere nabwo byarushaho kuzufasha turifuza ko badukorera ikibuga tukajya twidagadura nk'abandi bose Nzabonima Emmanuel ni umuyobozi w'akarere ka Gicumbi avuga ko iby'iki kibazo uko akizi gusa ngo aha hagendaga hangirika mu gihe cy'imvura ariko uko iminsi ishira ngo bagende bakemura iby'iki kibazo ku buryo mu mpera z'umwaka uru rubyiruko ruzaba rwamaze kubona aho rwidagadurira Hariho nyine kuri muhanda wa Cyamutara Rwesero nanjye ndamanyura cyane cyane ko nkame w'umusportif nkunda rwose gushyiraho gahunda zivuza urubyiruko ndetse hamwe tukabashakira n'imipira ibyo byagiye bibaho n'imbo yabaye nyinshi birumvikana agiye tugira izo ngaruka z'amazi aba menshi mu bishanga cyane cyane kuri ya muhanda nari ngombaje wa Cyamutara Rwesero hari ibibuga birengerwa ariko nanone imbaraga zishyiramo ndetse n'ubukangurambaga twakorera abaturage bacu ni ukubasaba gufata ariya amazi kurwanya isuri ndetse no kugira ngo dusigasire ibyo byose tuba twakoze nk'amaterasi ndinganire hari byinshi dukorerwa na leta ariko hari n'ibyinshi natwe twakwikorera birimo ubushobozi bwacu n'ubundi dufatanya nabo bidufasha kugira ngo ibyo bikorwa remezo by'ibibuga bitangirika Aba baturage higanjemo abasore bavuga ko kunywa ibiyobyabwenge harimo itabi inzoga z'ingorano ndetse n'ibindi ngo byazamutse ngo bitewe n'uko ngiyo barangije akazi babura aho bajya kwidagadurira nyamara ngo mbere bagifite aho bidagaduriraga ngo barangizaga gukora akazi ko mu rugo ngo bakajya kwikinira agapira abandi bakajya gukina imikino bashatse ariho bahera basaba ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi kuba kakongera kakabashyirira ibibuga hafi kugira ngo kumira izi ngaruka bari kugenda bahura nazo ngendisha hami iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Gicumbi ho mu ntara y'amajyaruguru Numuturage witwa Simone Emmanuel utuye mu kagari ka Nyagatovu murenge wa Mukarange akarere ka Kayonza ukomeje gusaba kurenganurwa nyuma yuko atezwe n'abasekirite ba kampani ya VSS bakorera mu kigo cy'ishuri cya New Life Christian School mu rukerera agiye mu kazi bakamukubita byo kumuhitana nyuma yo guhangana nabo bashaka no kumutema dore ko bwarwanaga nabo umuhoro wamutemye mu kiganza nyuma yo guhoterwa kabaraganye inzego zirimo n'ubuyobozi bw'ibanze ngabakozi bakurikiranwe ariko bamwe muri bo bakaba bakomeje kwidegembya aha irasaba ubutabera ko bwamurenganura ubwo nahagurukaga mu rugo saa 10:45 ngiye mu kazi nageze munsi y'ijuru rya Kayonza uruhande rw'ikigo cya New Life mahora n'umusikito muri New Life ako kanya ahita akura y'umuhoro arampagarika arambwira ngo arantema tumaze se bamugabo arantema mbaza iki ntiyagira ikintu ambwira na kimwe arambwira ngo nicare hasi ndavuga ntabwo nakwicara hasi ndeba uwo muhoro arangije arasatira ubwo nabonye asatiriye mvuze induru ntabaza ako kanya antemesha umuhoro ntazamura akaboko k'iburyo duhura mu kirere ndawufata nk'ufashe twitura hasi twitwaze turahaguruka ateme ijosi ndunama agiye gutema urubavu duhurira mu kirere none n'amaboko wa muhoro ndawukubita akaboko kuko wari ufashe ugwa hasi umaze kugwa hasi ndamufata maze kumufata mu ijosi ubwo nakavugije ya nduru mbona rugo hepfo haturutse abandi bagabo bane mbabonye ndavuga ati Imana ishimwe ubwo mbabonye uyu mwicanyi ntakinyishe bamaze kungeraho bahise bankubita impiri nikubita hasi bamaze kwikubita hasi baracoca mvuze induru ndatabaza abantu banga kundeka hanyuma yabwo haza irondo ry'umwuga aribwo ryazaga rirazarira babuza bibabuje nabwo banga kumva nyuma yabwo haza umugabo wari wigiriye muri siporo araza afatanya n'irondo ry'umwuga barababuza bamaze kubabuza
babona kundeka hanyuma nyuma y'ibyo rero ubwo bankubitaga nari mfite amafaranga $120,000 mu mufuka ayibara ya buzima nago bumeze neza kuko kugeza isaha umugongo ufite ikibazo maze hafi cy'umweru nananiwe kujya mu kazi ubu ngubu niyo ntago njya nkunda kwica kuko iyo nicaye kujya guhaguruka ngira ikibazo ubutabera ko bazadusubiza ibyo batwambuye bakazaduha n'indishyi z'akababaro. Iki kibazo cy'urugomo rukozwe n'abasekirite b'ikampani ya VSS kandi kigarukwaho n'abandi baturage nabo bavuga ko bambuwe n'aba basekirite ubwo banyuraga muri iyi nzira mu kazi ndimo gutaha ubwo abakozi bakora muri UF banigiye mu nzira bakanyambura ibyo mfite b'abasekirite bararizamo bakanyambura ibyo mfite mbanza kuririmba turarwana induru ziravuga banyambura igare na telefoni baracyakira ariko nyuma yuko bacyakira tujyayo kujya bakurikirana ibyacu byabuze bakatubwira ati muzagaruke itariki n'iyi muzagaruke bahora baturindagiza kugira ngo muzagaruke ubwo ni uko batukora ubuvugizi tukarenganurwa tukabona n'ibyacu twambuka. Mu kumenya byinshi kuri iki kibazo cy'abasekirite ba kampani ya VSS bacunga umutekano mu kigo cya New Life Christian School bakomeje gutega abagenzi bakabambura utwabo barangiza bagashaka no kubambura ubuzima nyamara ubusanzwe aribo bakabaye bafatanya n'izindi nzego gucunga umutekano ku murongo wa telefone umuyobozi uhagarariye abasekirite dukuza umuremyi Jean Baptiste yemeje ko ibi byakozwe ngo nubwo iyo ngeso batari bayisanganywe avuga ko ababikoze bagiye gukurikirana ntabwo rwose ibyo ngibyo ni ikosa ntabwo ibyo twabikora ikibazo cyabayeho ibyo bisambo byaje bibateye gutyo birangira sibo mana ubwo bamwitiranyije n'icyo gisambo cyasimbutse cyabacitse kagira ngo niwe wagarutse bwa kabiri ariko inzira ni nyabagendwa amanwa na nijoro ariko ubundi biriya bintu nta nubwo byanabagaho sinzi gashyiga abatuye abateye niko nabivuga. Ku umusekirite wa kampani nka VSS ifite umutekano mu nshingano atega umuturage akaba ariwe umuhohotera kandi nyamara umuturage yumvaga ko atekanye kuko abona ahari kunyura hari abashinzwe umutekano kikaba ari kimwe mu kibazo gikomeje gutuma abaturage batuye muri aka kagari n'abakoresha inzira bahangayika. Frigence Mubashanywa ya BTN TV mu murenge wa Mukarange ho mu karere ka Kayonza.